Ndagira. Reba Nyamukaragira sheyi, nagutangarije abantu. Ndege y'ubutaka, ndakurahiye. Ni ivyo tuba dukeneye. Iparitse hari ishyorongi, mu kanya abakinnyi baramanuka muri iki gikoko kuri kw'Imana. Kandi rero il faut voir marque. Mercedes. Mercedes. Mercedes Benz byanye kuvuga ngo kera ibice rigizwe na bisi, abantu bavuga ngo nijya izamuka Shyorongi, ngo bra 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 bra. Iyi ngiyi iriko ikozaho. APR bitangaje ku mbuga nkoranyambaga ati: "Igihe cyageze rero, turaza kuba turi mu modoka yacu nshyashya, igikoko cy'ubutaka." Nyamukandagira. Izi ni za bisi tuvugisha ukuri tureba hari ku makipe y'u Burayi. Pe no, izi ni za bisi. Uyu munsi imodoka yacu bisi iradutwara itwerekeza ku gikombe kiruta Hano ibindi. Umenye ngo niba yarakorewe komande, Turagenda nk'ibihangange. Naba mfite amatsiko yo kuyirebamo, iba yakorewe mu bundi buhanga burimo, harimo n'ibyangombwa byinshi byashyizwemo. Tuhagere nk'aba champions. Iyi ni Mercedes nyine ivuye mu ruganda mu Budage. Oya, mwumve icyo kintu: niba yarakorewe komande, hari ibyo bagomba gushyiramo bijyanye Nicyo cyatumye itinda, kuko abantu igihe Urugero. yatangarijwe Urugero. yaratinze, bavuga ngo bayikore Mwene mu izi mwihariko. bisi bashyiramo n'ubwiherero.